yari kurangira yari gufa kabisa kubera hantu yari yari hantu habi cyane ni urabona aya namazi sibyo kubera nabonye ari gutitira umuntu atangura gutitira yice hagati y'amazi amazi ni mabi ntago ari kuvuga Hari mu masaha y'igitondo cyo kuri uyu wa kane tariki ya kabiri ukwezi kwa 2023 ahazwi nko mu kanogo kuri ruhuru ritandukanya karere ka Nyarugenge na Kicukiro mu mirenge ya Gikondo na Muhima ku isaha ya saa 4 zishyira saa 5 nibwo uyu mugabo uri mu kigero cy'imyaka 35 uzwi nka Patrick yishoye mu kizenga cy'amazi ya ruhurura munsi y'ikiraro cy'umuhanda kanogo Nyabugogo ariko abantu bihutira gutabara nk'uko bigarukwaho n'uyu mugabo wa murohoye abantu bose buzi yari abafite amatelefone gusa bari gukamera Ariko kweli nanje byambabaje kweli. Kumukurura na mukure nanje nkikubita hasi. N'ubu fite shoke na telefone yanje ya menesi. Ikintu nabonye uyu muntu agiye kuyahura to. Kwera hantu yayicyaye na gari hano aseme ku Rwanda yari hagati yari ubona gati. Ah yari kurangira. Yari gufa kabisa. Kwera hantu yari yari hantu habi cyane ni urabona aya namazi. Sibyo. Kwera nabonye ari gutitira. Umuntu atangura gutitira yice hagati y'amazi. Amazi ni mabi ntago ari kuvuga ntago mwabashije kuvugana nkayo nagerageze namase nikora ariko ntago kuvuga singuriye ameze nikiragi abaturage barimo abasanzwe bazi uyu Patrick bavuga ko imyitwarire yo kwiyanga yatewe nuko igare yakoreshaga akazi k'ubunyonzi ryatwawe maze agatangira kwishora mu bikorwa byo gukoresha ibiyobyabwenge ufitanye ikibazo na mushikiwe muri famiye niyo mpamvu rero bakimara kumwe ibigare yahise afata kore akazajya yinywa niyo mpamvu bona yasaze ameze kuriye n'umuryango we kongo bamaze imisi bafitanye ibibazo Nuko rero niyo mpamvu mubona kuri yabura yari yanze. Iyo rero yaramaze imisi ari umunyonzi. Aba mwibigare rero birangira yigize kuri yabaye kuri. Yaragiye kwiyahora ntago ari umutuzo usanzwe. Ari umutuzo usanzwe ntago yaza gufatira hari ya. Avonye ni ku imibereho yari mibi ntaho nasigaye ahitamo kwikihebe. None byarangiye giye mu mazi giye kwiyahura. Giye mu mazi nyine abantu bamukuye mu mazi anga bagiye kwiyahura. Avuga ati nubone nta kintu nkimaze kuri isi kuko icyanungaga barakijyanye nka buri yari amunatamukuramo byari kugenda bitaka ejo bundi kwamwasakaje kandi karindwi kakore kari mu gafuka k'umweru tukajugunye ahita bankikiragi ahita hagarara mu muhanda yangakongera kuvuga yambaye nibirenge abantu cyaturutse ngo bamwibye igare igare amaze kuribura ahita acangicirwa mu mutwe akimara kubura igare yese atangira kunywa urumva ko ikibazo cyavuye ku igare Kurundi ruhande aba baturage bavuga ko guhenda k'ubuzima bikomeje gutuma benshi biyanga ariyo mpamvu bamwe batagitinya no kwiyambura ubuzima. Kituma abantu biyambura ubuzima ni ikize. Ahantu hose nimirwa mwumva abantu biyambuye ubuzima kubera imibereho mibi bafite. N'umuryango we nago kimwitayo. Nta muntu cyita ku wundi bitewe n'iki n'ubukene wiriho n'inzara. Abantu bose babaye babi barahindutse. Imibereho mibi hahanze hameze nabi hari inzara ikomeye cyane. Urabwira ukaburara famiye ugasanga ni ikibazo gikomeye. Akazi karabuze kubona akazi ni ibintu bigoye. Kugira ngo urye ni ikibazo gikomeye cyane ni mpamvu abantu bose babona bameze gutya abenshi bari imihanda ntawo kuba bafite barasenyewe amazu yabo ibintu ntago ari ibintu biba byoroshye ibitangazamakuru bya TV na Radio One byagerageje kumenya icyo ubuyobozi bubivugaho ariko nta makuru menshi yamenyekanye gusa umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gikondo Mukasano Susan yavuze ko nubwo irondo ry'umurenge wa Gikondo ryahageze mbere yaje kubacika nta yandi makuru bamenye uraho tugabanira hariho Gikondo hakaba Nyarugenge na Muhima irondo nuko riri hafi aho hasi nkaho tugabanira ibindi byahise yiruka aragenda rero nta yindi myirondo twamenye n'andi makuru yirutsaga na za Muhima urumva ngo yaje avuga ngo arashaka kwiyahura ngo ajya mu mazi ariko nundi avamo arongera arirukanka yarafite na tineri n'ibiki rero ntago ari umuntu nta kibazo yagize uyu mugabo ubwo bamaraga kumukura muri aya mazi ntiyabashaga kuvuga ariyo mpamvu TV na Radio One bitabashije kumuvugisha gusa amakuru atangwa n'abazi uyu Patrick bavuga ko umuryango we wari usanzwe utuye mu murenge wa Gikondo hazwi nka Kanzayire ariko umuryango ukaza kugurisha imitungo aribyo byatumye umugabo agira kutumvikana na mushiki gusanga ibintu byaje kuba bibi ubwigare yakoreshaga mu kazi k'ubunyonzi yari buraga mu byo bamwe bavuga ko ryatwawe n'inzego z'umutekano kano abandi bakavuga ko ryibwe n'abatarabashije kumenyekana Jean Baptiste Nkurunziza TV1